ari we uzasangiza abantu ijambo ry'Imana. Kubera iki mwahisemo Julienne Kabanda, kandi tuzi ko musengera muri Foursquare, ndetse musanzwe mufitanye n'umubano mwiza na Apôtre Mignone Kabera? Uretse ko abantu dukunda kurondogora, ariko ikibazo marabishubije. Ni ukuvuga ngo Bishop Masengo nyine ni umubyeyi wacu, niwe urera impano yacu. Apôtre Mignone, igitaramo duheruka nawe umubyeyi wacu niwe wakibwirijemo. Urumva abantu bose uvuze bose ni ababyeyi bacu, kandi bose dufite igihe twakoranye nabo. Iki gihe nicyo Julienne, kandi gukorana na Julienne bivuga ko ni batakiri ababyeyi bacu, bose ni ababyeyi bacu kandi bose twarakoranye. Iki gihe ni icya Julienne Kabanda. Ubwa mbere MC abajijwe, ubundi MC arabaza, ariko ntacyo, reka ngo usubize, biroroshye. Icyo gihe kuri match y'Amavubi twasabaga ko ni abaririmbyi ba gospel, ariko ni n'Abanyarwanda. Igisinzi ukinsubiza, numvisha Alex atangira atubeshya ko atunze indirimbo za gospel gusa. Ubwo nicyo ngiye kumubaza, ubanza ari bumbeshye. Niya telefone byanze bikunze irimo izindi ndirimbo, byarabizi ko mbizi, za bacari twarazumvanye, kandi ntiyarazifite mu mufuka. Mubone ni ikinege. Wumvise nabi, navuze mu rugo iwanjye, kandi baza ko kuba twa Kuko ni ukuri byaraturenze, byarenze amarangamutima yacu, ntabwo ari ibintu bisanzwe kugira ngo ube utaraperforminga no kuri stage ya yindi yo mu rusengero isanzwe, ugahita utumirwa muri BK Arena, ni ibintu namwe mutapfa kwiyumvisha. Donc ni umugisha ukomeye, byaraturenze, kandi Imana ibahe umugisha cyane. Wagira icyo wongeraho nawe, nta kibazo. Murakoze cyane. Ibyo muri murangi yavuze ndumva nta kintu narenzaho, gusa nayo ni ugushimira cyane. Ni umugisha twagize, ni amahirwe akomeye nk'uko yari abivuze. Ni ibintu bitangaje kuba utaranaririmba wenda, like ngo ujye kuririmba mu rusengero usabe kuririmba wenyine bigakunda, no ugaturirwa muri BK Arena, urumva ko ari igitangaza. Imana ishimire ku bwabyo, kandi dushimira ababyeyi cyane, Imana ibahe umugisha. Hanyuma igitaramo cyo tukiteguye neza, twarabisengeye, turacyabisengera, mukomeze munadusengera. Murakoze. Murakoze. Bagiye baza benshi muri gospel, mbabona Richard Ngendahayo wakoreye ahangaha, bambonye bakoreye ahangaha, batinyutse iyi BK Arena. BK Arena kuyizamo ntabwo byoroshye. Abanyamakuru, inshuti zacu tugendana, nubona umuntu ahagurutse akavuga ati ngiye kuza muri BK Arena, jya utekereza ko ari umuntu udasanzwe, kubera ko iyi nzu ntabwo isanzwe kugira ngo uyijyemo ubone abantu bayo. So nabatumye rero kugira ngo mugende mwabwire abantu bose bazaza. Rero nka Voxa batwegereye, tumenyereye gutegura ibitaramo, murabizi. Icyo twaherukaga cyari icya The New Year Groove, igitaramo cya Benny yari yatumiyemo Bruce Melody. Ni jyewe na Fiacre nka Voxa Group twateguye igitaramo cye. Korali Togikari Kigali twagiye duhura inshuro nyinshi, Nyamibwa n'abandi, ni Voxa yateguraga. So nuko batwegereye baratubwira bati reka dukorane. Mu by'ukuri ikibazo warumbajije uvuga uti dufite biteguye bate, mperutse kubaherekeza. Ndi umuntu udakunda kujya mu nsengero, mutajya gusinjya mu rusengero. Hari aho twagiye, noneho mbona bacurangiwe na band ntazi, mutarepetanya nabo. Ndangije ndababwira igitaramo njye ntakibonye, sinzi ntabwo nzaza mu cyarena, kuko bakoze ibintu byiza, bariteguye ku rwego nanjye mvuga nti niba tubona ngo dukore ubu none ahangaha igitaramo bagikora. Bungabunga urukundo nkunda, ntakirusumba, erega ni narwo ncungiraho ndubuze napfa.